Turabasuje mwese abakurikiye Family Magazine. Uyu ni wa mwanya w'ikiganiro umuryango mwiza, ikiganiro murimo kugezwaho nanjye Peace Hilary ndetse na mugenzi wanjye Odette Kagabo. Odette, Wiriwe neza Peace? meze neza. Tumeze neza. Ejo twavuze kuri guma mu rugo, mubaze uko guma mu rugo imeze. Ese hari ingaruka guma mu rugo yabarakugizeho? Birumvikana ingaruka ni nyinshi. Byonyine ko tudahura, ko tudakora ibiganiro byinshi, nayo ni ingaruka nk'abanyamakuru twagize. Mu buzima bwawe busanzwe se? Mu buzima busanzwe ingaruka zirahari. Hari ibintu byinshi mu rugo biba byarahagaze. Wumva kugira ngo utware umwana ugomba gusaba uruhushya. Kugira ngo ujye ku isoko ahantu hose no gusaba uruhushya. Rero kuba wari usanzwe umenyereye kubyuka mu gitondo ukajya ahantu ntawe ugukumira, uyu munsi ukava mu rugo ari usabye uruhushya, ni ingaruka nini ibangamiye buri muntu wese, no mu mutwe ugira ihungabana. Ahubwo ngeraho no kurusaba bakarukwima cyangwa se ugategereza ugira ngo binatera n'ihungabana. Uzi gusaba uruhushya tuvuge ujye kujya kwa muganga, bigatinda ngira ngo pe umuntu agera kwiheba. Uriheba cyane. Nkanjye ubu ngubu hari umwana turonkomena agombaga kujya gufata, ariko ugatekereza ukuntu uruhushya uri bubone uruhushya rukuvana hano rukakugera mu Bugesera, ugasaba amasaha 3 agashira, ukabona umwana ari uzaguma ku ishuri. Iyo ugize umugisha ukarubona ubu rubonye, iyo utarubonye ubu ukiri muri ya trauma. So rero guma mu rugo ni ikindi kibazo kinini. Odette, rero ikindi nacyo kiganiro cyacu tugiye kuganiraho uyu munsi, tureba ku ngaruka za Covid imaze umwaka n'amezi, ngira ngo hiyongereyeho amezi 3-4 kuko yatangiye mu kwezi kwa gatatu muri 2020, ubu turi mu kwezi kwa karindwi muri 2021. Urumva ko imaze igihe umwaka urenga hafi umwaka n'igice. Ndibuka umunsi wa mbere bavuga ngo Covid, ngo umuhinde wa mbere ngo yabonetse mu Rwanda ufite Covid, wumvaga ari nk'inzozi. Uwo munsi nari Rwamagana. Nanjye nari Rwamagana. Nawe umunsi meruka kurenga. Umunsi nari Rwamagana, ariko ubwoba bwarantashye kumva Covid iri mu Bushinwa, none ukayumva ngo yageze mu Rwanda. Watangiye kubona imibare y'abantu igenda yica, nukuri ubwoba bwaranyishe pe. Izo ni ingaruka za mbere nge Covid yangizeho. Ariko uyu munsi iyo ntekereje ubuzima abantu turimo, hari abantu bari mu nzu bonyine batari kumwe n'abandi, uturimo uri guma mu rugo, ntafite uri bumugereho. Yewe hari nawe utazi no gukoresha rya koranabuhanga kugira asabe rwa rushya wavugaga. Covid iragenda igira abantu ingaruka ku bantu mu buryo bwihariye. Buri wese afite uburyo mukoraho. Hari uri mu nzu wenyine, hari upfusha akabura bamutabara, hari urubyiruko rwitegura gukora ubukwe, bagira gutya bagategura ibirori bigahagarara, ejo bakongera bagategura, mbese ugasanga irimo iragira ingaruka zikomeye. Noneho rero n'abantu barya ari uko bakoze ku munsi. Ingaruka za Covid zamaze kurenga ku biryo, twageze mu ihungabana, ubwigunge. Biragoye umuntu usanzwe wihaka byuka mu gitondo akavuga ubwo nkoreye yangaya ashobora kugira guhaha ibi, ashobora kurya ibi ngibi, noneho akaba ateze kugira ngo ari uko leta yamugeneye. Ni ingaruka. Usibye ko nshima leta y'u Rwanda kwitekereza ko umuturage wayo agomba kubona n'ibyo bikeya bihari, ariko akabibona. Nta kugeza ubu nta muntu uratubwira ngo yavuye mu nzu ngo kubereza. Nicyo kintu nahise ntekereza tukijya muri guma mu rugo yandi yambere. Nahise mvuga ni Imana yanjye, ubu bantu barya uko uyu munsi yakoze, ari umubyizi yakoze, ni umumotari watwaye umuntu akabona ayo mafaranga, uwo muntu ku gataro, kandi n'umubare munini leta y'u Rwanda yikoreye ingaruka nini. Nubwo tubitekereza umuntu ku giti cye, ariko iyo bishyize mu rwego rw'igihugu, abantu barya bakoze uwo munsi ni umubare munini cyane. Ariko imibare ya Covid rwose ni umunsi yapfuye abantu 15, ejo hakaba 10 n'abangahe 11, hani igihe babaye 22. Wumva ko ni ikibazo. None tugaruka kuri abantu rero banapfusha abantu babo. Uzi kutishyingurira umuntu ngo umukoreho, urumva umusezereho. Hari aho umuntu yicara akavuga ati jye napfushije, ariko umuvandimwe wanjye ni nko kumujugunya. Ko twabibonagamo umuntu iyo wapfushije, abavandimwe bawe bakakuba hafi, inshuti zikakuba hafi, bakavuga
uricara ntiwihebe burundu. Urumva icyo kintu kiguma ku mutima nubwo umugenda muri abana 10 mukajya gushingura mugaherekeza, ariko hari ka kantu ko kumva ko kanaka ntiyahabaye yenda wari buhagararane na mukuru wawe ntibyashobotse kuko yenda ari muri guma mu rugo cyangwa muri guma mu karere, wari buhagararane n'undi muvandimwe runaka akagukomeza, icyo kintu kuba kidahari ntago ako gahinda gashira. Reba noneho ni inshuti yawe yishwe na covid. Icyambere ntiwabashije kumugeraho arwaye, nyumva iramutwaye, hanyuma kujya gusezera umurambo utanawegereye, hanyuma noneho muri gushyingura urumva abantu bakeya babana 10 hagenda ba hafi b'umuryango. Ya nshuti yawe utazaherekeza, ya nshuti yawe utazahagarara ubivuga ibigwi nk'uko kunda abantu nyine batanga ubuhamya bw'umuntu runaka witabye Imana. Mu by'ukuri covid iragenda ikomeretsa abantu mu buryo bumwe n'ubundi. Covid kugeza ubu kimaze kuba ikibazo kirenze umuntu kucyakira, kuko iyo ukirebeye mu buryo bugari ukareba ihungabana abantu bafite kubera covid, gusa mu muco nyarwanda n'ubundi hari akantu k'umwihariko dufite k'ubudasa. Tugeze muri ibyo by'agahinda, ariko nanone nabo ngabo 10 baraza. Nibaza ko mu bindi bihugu iyo bavuze bati gushingura ntibihari umupfa wari wa leta, ariko kuko nibura leta ikiduha nabi 10 baraguhumuriza ntube wenyine burundu, nako nakantu. Ariko biraremereye Ode. Reka noneho tureke n'urwaye covid cyangwa se wishwe na covid cyangwa se n'undi wishwe n'indi ndwara zisanzwe, uburyo kiriyo cyabagaho cyose, uburyo cyabagaho ubu siko bimeze. Ndetse noneho muri iki gihe noneho cyaguma mu rugo byo n'undi mwihariko, kuko mbere byibura guma mu rugo idahari wavuga guti reka abantu basimburane bagende ku kiriro umurasimbura ari 10. Umunsi ntabwo bishoboka. Ufite umuntu urwaye ari mu bitaro muri Faisal, sinemerewe kumusura, biramvunye birandemereye. Rero reba n'abandi nabo bigenda bibaho, ni ikibazo gikomeye cyane. Usibye no kuba abantu bamwe bagira ikibazo cyo kubura ibyo kurya kubera ko bakoraga buri munsi cyangwa se bakabona ibyo kurya batari basanzwe barya, ariko no kuba abantu bari mu nzu, nk'umuntu uri mu nzu wenyine, none ari mu nzu wenda atanashobora no kubona na bya biryo leta irimo gutanga, akaba ari n'umuntu n'ubundi usanzwe ugaragara nk'umuntu wishoboye, ariko burya ngo mu nda ni kure. Hari umunyarwanda utagaragaza ko ashonje kandi ameze nabi pe, nabyo ni ikindi gikomere. Noneho kumva yuko ari butobora umutima we akavuga ngo biranegari n'ahantu mutwara sibo ababona ati bariya bo ntibinabareba, kandi babandi uvuga ngo ntibibareba bashyiriwe burundu, ariko mugakomeza mukababona muri ya shusho yuko bishoboye. Ikintu leta ko kiratanga ibiryo, ariko haracyariho na cya kintu abantu mu mudugudu biyegeranya bakavuga bati tukoze mu butunzi bwacu, dufite ubushobozi runaka, reka twegeranye tugaburira abaturanyi bacu. Nukuri dukwiriye kurenga kuri babandi b'ikiciro cya mbere, tukanatekereza ko hari n'ubundi tubonera muri iyo ndorerwamo n'ibyo bike byabonetse, burya tuba tunaziranye no guhamagara umuntu uvuge n'ukuntu ameze. Ntabwo guma mu rugo yakuyeho uburyo bwa busanzwe bwo kuvugana n'abantu, wenda yakuyeho uburyo bwo gusurana, ariko ufata telefone yawe niyo yawe kaga telefone kamake karahamagara. Ubu rwego rwose waburiho ditira undi muntu mubana mu nzu telefone, hamagara kana kumubaza uko ameze, muhamagara umubaza uko yaramutse, kuko ntekereza ko bari abantu bamwe bari mu nzu bonyine atabonye n'umuhamagara nubwo bwigunge bwonyine bushobora gutuma yiheba. Ariko nanone niyo yaba afite n'ibyo kurya mu nzu bishobora kumunanira kubirya. Mu kiganiro cyacu tuvugane n'abantu batandukanye, turavugana n'abantu babiri. Dufite Ben ku murongo wa Zoom. Ben aratubwira ingaruka covid yamugizeho, cyane cyane ko Ben ni umusore ukoze ubukwe muri iki gihe cya covid, aradusangiza ubuhamya bwe. Ben rero twagira ngo tuganire nawe utubwire guma mu rugo uyifashemo gute muri iki gihe. Murakoze. Guma mu rugo nka gahunda ya leta yo kwirinda covid, ni gahunda iri mu myanzuro yafashwe na
ubuzima umunsi. So turi mu rugo rero turatuje dukomeje kwirinda. Ben ubwo duherukana mbere ko video wari ukiri umusore ariko nyuma waje gushaka ese gushaka mu bihe bya covid wabibonye ute ugereranije mbere y'igihe covid yari itaraza? Covid yazanye impinduka nyinshi mu buzima bwa buri munsi. So ku bijyanye n'ubukwe rero hari impinduka nyinshi zabaye cyane zijyanye n'imyanzuro leta yagiye ifata cyane ku bijyanye n'ubwitabire bw'ubukwe. Imibare yaragabanutse ndetse hari n'igihe hari ibikorwa bimwe bitari byemewe. Mu gihe twabuteguraga twari twemerewe gusa kujya mu murenge, ubundi izindi gahunda mu nsengero gusa, ubundi abantu bagataha. Kandi tumenyeye yuko ubundi ubukwe ari ibirori, ubukwe ari kwizihirwa, ari gahunda ihuza umuryango, ihuza inshuti n'abavandimwe. Rero ntabwo ibyo byashobotse bw'imyanzuro yo gukomeza kwirinda. Muri make ntabwo ubukwe bwagenze nk'uko twabutekerezaga cyangwa nk'uko umuntu aba yarabyifuje mu gihe yabuteguraga mu myaka myinshi bitambutse. Ese hari icyo byaba byaragukozeho kuba ubukwe bwawe bwarabaye mu gihe cya covid abantu batemerewe kubutaha? Ngira ngo hari n'ibibazo by'ubukene mu bantu, uko abanyarwanda dufite umuco wo gutwerera. Hari icyo byagukozeho mu buzima bwawe cyangwa ku mutima wawe ukumva nta byishimo ugize? Ingaruka zo ntabwo zabura kuko urebye ubwitabire ntibwari buhari ndetse na contribution cyangwa support umuntu yarategereje mu nshuti, mu bavandimwe, nayo ntabwo yashobokaga, cyane ko umuntu yumvaga yuko nta ruhare rundi rufatika yaba rwo kwitabira azagira muri ubwo bukwe. So ku ntwererano abantu ntabwo babihaga imbaraga. Navuga ko uzetse inshuti za hafi nazo nkeya, naho ubundi gutwerera byo bisa nkaho bitagikorwa mu buryo bufunguye. Ndetse rimwe na rimwe ugasanga nk'umuntu wumva ko atatashye ubukwe cyangwa wumva ko ubukwe bwabaye ntabimenye, kubera ko twabonaga ko nta mpamvu y'uko bigera kure kandi n'ubundi nta kwitabira. Ugasanga rimwe abantu ntibabyumva kimwe. Uyu munsi wowe n'umufasha wawe mubyitwayemo mute? Urebye kubera igihe covid imaze, ibintu byinshi bisa nkaho byagiye byakirwa, nubwo hari bimwe nyine abantu tutishimiye bijyanye no ku bukwe, ariko bikose harimo no gushima Imana ko bwabashije no kubaho, kuko hari n'abo butabayeho bitewe n'ibihe byagiye binyuramo, yaba igihe cya lockdown cyaguma mu rugo cyangwa n'ibindi bihe bitandukanye n'amabwiriza aba agezweho. Ariko ku ruhande rwacu tuvuga ko twagize amahirwe yo kuba n'ubukwe bwarabaye. Ariko mu rundi ruhande ntekereza yuko amabwiriza hari icyo yagiye yunganira mu kugira ngo tubashe guhashya covid, nubwo zimwe mu ngamba ziba zigaragara nk'izishaririye, ariko ni ingamba zimwe zigira icyo zidufasha kugira ngo iki cyorezo tubashe kugihashya. Ku ruhande rwacu twumva yuko ntabwo byabaye bibi cyane, kubera yuko ingaruka zo mu kwirinda nizo nziza kuruta yuko tutari kubaho kwirinda. Reka tugushimire Ben, tunakwifuriza urugo ruhire, urugo ruzabimo umugisha, umunezero n'ibyiza byose. Urakoze cyane. Murakoze cyane kandi ni karibu, tuzishimira kubakira. Shema Marcel ni umucuruzi nawe, ariko akaba yarize n'ibijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe. Nawe aratubwira uko abantu bameze muri iki gihe cya guma mu rugo, cyane cyane n'ingaruka zirimo kubageraho kubera covid. Marcel, uraho? Amen. Guma mu rugo imeze ite muri iyi minsi? Iminsi ya guma mu rugo mu kwirinda, kuba mu rugo nyine umuntu akagerageza kubimenyera no gushaka occupation mu buryo bwo kugira ngo
bituma ariko utagira ikibazo cyo kubura imyuga. covid yatangiye isanga uri umuntu usanzwe wikorera ibintu bitandukanye. Ndibuka ko no muri guma mu rugo ya mbere wafashije abaturage baho utuye kubazanira ibiribwa. Uyu munsi bwo bimeze gute? Uyu munsi kubera n'ubundi biba bisaba ko abantu biyegeranya, n'ubundi nta kidasanzwe usibye ko itandukanye n'iy'ubushize yari isa nk'aho ari guma mu rugo mu buryo bw'igihugu cyose. Nta n'umuntu wemerewe gusohoka hanze, nta n'umuntu wemerewe kugira ikindi kintu akora kitari ababyemerewe. Ariko iy'ubu ngubu isa nk'aho ntabwo iri close cyane, ahubwo noneho hariho n'ababyemerewe, hariho n'imirenge imwe n'imwe itari muri guma mu rugo iri gukora. Ibyo byose bituma rero rimwe na rimwe activite zitari ntabwo bikanganye cyane nk'ibyashize. Ariko covid imaze igihe, ubuzima bw'abantu wowe iyo ubirebye ubona bukimeze nk'uko bwahoze mbere? Ntabwo kimeze nk'uko bwahoze, nubwo ntekereza ko ari ibintu byo ejo cyangwa ejo bundi ngo busubirane, kubera no mu buryo bwo mu mutwe gusa nk'aho bwangiritse, tutarajya mu buryo bw'ubucuruzi cyangwa se bw'imibereho. Cyangiritse kinini cyane gisa nk'ikigoye kugira ngo bisubirane, byongere bisubire nk'uko byahoze. Ni ubuzima bwo mu mutwe cyangwa se ubuzima bwo kuba hari icyo kintu abantu bose batinya mu buryo bw'imibereho, n'uwakakuramiye nawe ukumva aratinye. Icyo gihe rero bidafite umuntu wirukira wenda mu mutwe ngo hari uwantabara, nawe umuhungiraho akakukurikira komite, habaho ikibazo cy'ihungabana cyane ku byerekeye imibereho yo mu mutwe mu buzima busanzwe. Icyo ngicyo nicyo cyangiritse cyane kubera ibi. Aha ngaha wahadusobanurira kuko urabivuze, bihita bimpa ishusho y'abantu bapfusha muri iki gihe, ntibabona ababatabara nk'uko byahoze mbere. Abantu bifuza gukora ubukwe bukagenda buhagarara bukongera, ndetse n'ababukoze bakahabwa umubare muto w'abantu babwitabira cyane. Abanyarwanda buriya dukunda gutabara kandi dukunda no kwitabira ibirori. Hari abantu bari mu nzu bonyine. Ese icyo kintu urakivugaho iki? Uyu munsi ubona bihagaze bite? Byagenda gute kugira ngo umuntu abashe kubana nabyo? Biragoye mw'aka kanya kubera umuco, iyo tubihuje n'umuco wacu ubundi urimo ikintu cy'ubusabane, nibyo pfundo cyangwa se niho bishingiye. Ubusabane kuri abantu bararaga inkera, ugasanga babagaho basa nk'abantu n'ubundi biberaho mu buzima bwo guhuza ubuzima bwabo, inshuti igasura indi. Cyane cyane no mu mugani bajyaga bavuga ngo ifuni ibagara ubushuti ni akarenge. Bishatse kuvuga ngo mu muco byari birimo ko abantu basurana bakagura ubushuti, bakagura imiryango, bagashyingirana. Ibyo rero iyo hajeho noneho ikintu gisa nk'ikibitandukanye, bakavuga ngo ntawemerewe gusura undi, bakavuga ngo niyo warwara ntawemerewe kugusura, nupfusha uzatabarwa n'abantu umubare runaka. Ndetse n'uwo wagatabaje akakubwira ati nanjye ejo ntabwo nzi uko bizaba bimeze. Icyo gihe habaho gusa nko kugira umwuka wo gutabwa, abantu bagasa nk'abihebye, hakazamo icyo bita amadepresiyo ku boroheye, ku bafite imitima yoroshye. Ibyo rero aka kanya kubana nabyo ni ibintu bisa nk'ibikigoye cyane, cyane cyane ko iki cyorezo aho kugira ngo wenda gishire gisa nk'ikigenda gisa nk'igihindagurika, ibyo byose ni ibintu bikomeza gutuma abantu bahangayika, bakarwara umuhangayiko. Kubimenyera bizafata umwanya, ntabwo ari uyu munsi. Ubona nka leta yakora iki? Leta ikintu kimwe yakora usibye gusa kugaragaza ko yo ku ruhande rwayo ifite ubushobozi bwa maîtrise, ikavuga ngo njyewe ku ruhande rwanjye ndabishoboye, ahubwo mumfashe ibindi nzabarengera. Kubera iyo bigeze mu gihe nk'iki ngiki cyo kwiheba no kuvuga ngo ese bizagenda gute, hakagira na leta ihagarara ikavuga iti nanjye ntabwo ndi kumenya uko bimeze. Iyi covid turi kumenya icyerekezo cyayo, irasa nk'ikomeye, iraduhangayikishije. Ntabwo turi kumenya uburyo bwo kuyifata, rwose ntitubizi. Icyo gihe nk'uwo twari twiringiyeho umutabazi witwa leta, iyo tubwiye muri ubwo buryo dusigaye tuvuga ngo ntawo kuturengera uhari, noneho igisigaye ni ugupfa cyangwa se nta bindi bintu byo
gutabara bihari, gusa nk'abiyahura abandi babaye nk'abavuga nta kindi kirengera, noneho n'amafaranga wayapfusha ubusa wayagira ute, ugasanga ingaruka z'ibyo bintu byo kutagira ugutabara no ku ruhande birasa nk'ibituma ibintu byangirika muri wowe wese. Shema, wowe ni izihe ngaruka covid yakugizeho muri rusange? Ruhande rwanjye wenda usibye nk'abakora umwuga w'ubucuruzi, by'umwihariko kuri njyewe covid yahagaritse ubucuruzi kugera ku kigero cya 98%. Ibisigaye bya 2% biba ibyo mu murima, wenda nabyo bimara igihe, ariko navuga ngo kugira ngo nongere nsubire ku kigero cya nyacyo cyo gusubira mu bucuruzi bwa nyabyo birasaba imbaraga nyinshi ndetse n'igihe gihagije cy'imyaka itari munsi y'ibiri kugira ngo umuntu yongere yubake ibintu. Usibye no kuba ibintu byari byahaguruka, ariko hari ikibazo gikomeye cyane cy'abo wabiha. Ni ukuvuga ngo abo waha ibintu cyangwa se abo waha serivisi nabo basa nk'abakibana n'ubwo bwoba bwo kuvuga ngo ntabwo twagura iyi serivisi. Kubera iki? Kubera ko ntabwo turi burekure amafaranga tutazi ejo hazaza uko hazaba hameze. Ibyo byose ni ibintu bihita bigaragara ko yaba ari kuri serivisi yaba kuri product zitaganisha ku kuguramira mu buryo buri rapid cyangwa se bwihuta ibiryo byo kurya, ibindi byose bisa nkaho biganisha bya bindi byo kurimba, kwibeshaho n'ibindi by'ejo hazaza, tekinoloji, kugira gusetinga ibintu bizafasha iki gice cya mu gihe kizaza, usanga bisa nk'ibiri ku kigero gito cyane c'10%. Abatanga izo serivisi ukabona bari mu bihombo bizagaragara ko ari leta izabigiramo uruhare ngo byongere bizayuke. Kubera ko izagaragaza icyerekezo cya nyacyo cya covid izarangirira, noneho n'abandi bakagira icyizere cyo kuvuga ngo wabishobora, kubera ko covid izaba yahagaze mu gihe cy'amezi runaka cyangwa se umwaka. Icyo gihe abantu bakaba bavuga ngo ibyiringiro by'uko twagira ibyo dusetinga by'ejo hazaza, kubera ko covid yo nta kiri ikibazo atoro. Reka tugushimire Shema, kandi tunakwifurize kuba ubucuruzi bwawe bwakongera bugasubira mu buryo, ndetse tunakwifurize ko utazahura n'iki cyorezo mu buzima bwawe bwose. Urakoze cyane uyu mwanya uduhaye. Murakoze cyane, Imana ibahe. Nahoze ntekereza ariko ubundi ko nubwo buri muntu wese izi ngaruka zamugezeho, kuki umuntu atahamagara? Ufate telefone uhamagara mugenzi wawe, umubaze uko ameze, umuvugishe. Kuko hari umuntu ushobora kudasaba ibyo kurya ariko ushobora kuvugisha cyangwa se yihebye, ukaba wamuvugisha ugatuma agira morale, ubuzima bugakomeza. Birumvikana pesi abantu bafite ihungabana, ariko na Shema yongeye muri ka kantu kajya gusa nk'ako polisi yatubwiye. Abantu bakora imyitozo, abantu baganira, abantu bahamagare, ureke kwiheba, witekererezaho wowe n'ahejo. Ntabwo dufite icyizere cy'uko covid igiye kurangira uyu munsi cyangwa ejo. Dukwiriye kwemera kubana na covid n'ingaruka zayo, ariko twishakamo nanone ibisubizo. Tureke kukibona nk'ijuru ryatugwiririye, kuko ubuzima burakomeza. Wakwiheba wagira ngo ushobora kwikura mu kibazo cy'uko tutagenda, ariko ugasanga umutwe wawe ujyanye ahandi hantu, ufite irindi hungabana. Ariko uganiriye ukamenya amakuru ya mugenzi wawe uko ameze, ukareka guhora wumva usomye amatangazo y'abagore 3 bapfuye, abagabo 4 bapfuye bajyanye na covid. Ushobora no kugeza aho ngaho ugatangira kuvuga ngo yendeje n'igihe. Ubuzima burakomeza, abantu basubira mu buzima bwari busanzwe, bahamagarane. Ntabwo tugenda birumvikana, ariko telefone zirakora. Ushobora no kwandikira umuntu n'uwi Burayi n'uwahehe, mukaganira mukamenya ko iki cyorezo kirahari, kandi dushobora kwiga no kukibamo, kandi ubuzima bugakomeza neza. Buriya kuba wamenya ngo njyewe ndaremerewe n'iki ngiki, ariko hashobora kuba hari undi uri munsi yanjye uremerewe kurusha. Reka mvugishe kanaka, reka mubaze uko ameze, reka se ngire nka polisi. Uvuze ku itangazo rya polisi, ririya tangazo rya polisi njye naribonyemo ikintu nakwita mu gifaransa ni terapi. Ni itangazo yego ritanga ubutumwa bw'ukuntu tugomba gukora siporo, ko tugomba kubaho muri guma mu rugo, tugakora siporo, tukumva umuziki, tukareba televiziyo. Ariko kari akantu bashyizeho hasi bati kuzinga imyenda,
ati mutunganye no mu tubati muzinga imyenda kandi asekeje no kuvuga ngo ukora umuziki wumva umuziki ubyina ariko ubyinire mu cyumba cyawe mu ruganiriro mu by'ukuri nawe yegasoma nasomye ibintu byose ngeze hasi ndaturika ndaseka nahise mvuga nigurira polisi nabo bafite uburyo bwo gusetsa abantu uburyo utihugiraho ahubwo ukabona ko byibura ugize morale. Guseka ni ikintu cyiza gifite akamaro mu buzima bw'umuntu. Guseka ni byiza nk'uko bivuze Peace. Tufite kurenga ku byo tubuze, abantu barashonje, abantu barihebye, abantu bari mu nzu bari mu bwigunge, ariko wowe wisamariza inzu ukavuga uti mpoze iki yenda ashobora guseka, mpoze iki ishobora kuba byiza. Ikintu cyatuma udakomeza kwitekerezaho ngo ubone yuko byacitse ejo nta handi kirakenewe. Wowe n'abana bawe cyangwa n'undi muntu umwe muri kumwe, kuko imiryango nyarwanda ukuntu tubayeho ni hake cyane usanga hari umuntu umwe mu rugo, n'uri umwe mu rugo usanga ari mu zindi nzu zirimo abandi bantu. Bashobora no kwishyiriraho uburyo bashobora kuganira bagakora n'ako gasiporo bakaba hafi, umuntu ukamuba hafi ukumva amakuru ye ukaganira nawe ukishakamo izindi mbaraga. Si ngombwa ngo umuntu uturutse kanaka ari kuzanira ibisubizo. Natwe ku giti cyacu twikunde, twumve ko ubuzima bukomeza. Waba uyu munsi udafite iki ngiki, ejo leta ifite icyo ikora, umuturanyi afite icyo akora, ariko nawe wishakemo imbaraga zo kumva ko ubuzima bugomba gukomeza. Turimo turagana ku musozi w'ikiganiro cyacu, nibyo kwishakamo imbaraga ni byiza, n'abantu bakaguhamagara cyangwa nawe ukagira guhamagara ukamenya ko hari abo byibura ufite icyo urusha, ukagira abo ugenera, kubera ko na mobile money irakora. Niba hari umuntu wumva ushaka gufasha muha ka morale, mubwira uti aka ni agafanta mwoherereje kugira ngo yishimire. Abantu ntabwo bagisangira, nta birori bihari, ariko tubane mu buryo bw'ikoranabuhanga. Uyu munsi niryo turimo kubona rishoboka. Dusoza ikiganiro nagira ngo mbwire abadukurikiye ko muri iki kiganiro twifuzaga kubona umuntu wo muri Minaroke cyangwa se mu zindi nzego za leta kugira ngo batubwire uruhare rwa leta mu gufasha noneho abantu barimo guhura n'ihungabana kubera iki cyorezo cya covid. Ntabwo byadukundiye, ariko nk'uko mwabibonye twabashije no kuganira n'abandi bantu bari hirya no hino batubwira bo uko babibona. Turabashimiye rero mwe mwakuri iki kiganiro, tubakangurira gukora subscribe, share ndetse comment, hanyuma mukore na like. Ikiganiro mukibona kuri Family Mag TV ndetse na Trina TV. Umugoroba mwiza.